buri muhungu wese mu gihe agiye ko yashaka umukobwa bakundana cyangwa se umukobwa we w'incuti azashaka umukobwa ushyira mu gaciro wa mukobwa uzagisha inama akaba yaguha inama yubaka nta muhungu n'umwe wifuza umukobwa atagisha inama oya buri wese abashaka nyine umuntu ushobotse umuntu wagisha inama akayikugira nanone akenshi cyane hari igihe bigora kuba wabimenye cyane ko hari igihe umuntu akwihishamo hari igihe umuntu ahisha amarangamutima yiwe cyangwa se agahisha bimwe mu bimuranga bibi azi kubihisha ariko nanone abyifitemo rero mu gihe azi kubihisha nawe bigusaba ubundi bwenge kugira ngo umenye neza ko wa muntu muri kumwe ari uwa nyawe cyangwa se aciriritse nyine atakabaye ari mu buzima bwawe cyangwa se muri kumwe bigusaba gukanura ndetse bikagusaba guhora iteka ryose umenya icyo urimo urakora nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube umenye neza ko kanze subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi nimba ukanze subscribe nonaha mbikubwiye urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu ndabizi neza ntabwo uzigera wicuza gukanda subscribe tugiye kuba twarebera hamwe ibimenyetso biranga umukobwa uciriritse nubona kimwe mw'ibi bimenyetso ukabibona n'umukobwa w'inshuti yawe uzahunge uzavaho ngaho wigendere kubera ko akenshi nyine uwo muntu ntabwo abashobotse ikintu cya mbere umuntu iteka ryose uhora ari negative cyangwa se uhora iteka ryose anenga ibintu by'abandi buri situasiyo yose abonye akayibonamo ikintu kibi buri kintu cyose agahora nyine ari umuntu uri negative wareba neza ukanasanga arimo arabinyega ariko we nta n'ikintu na kimwe akora we nyine akazi kiwe ni uguhora abona iby'abandi akabibonamo ibintu bibi gusa nubona uwo muntu umeze gutyo byaruta ugahungisha amagara kuko uwo muntu ntabwo abashobotse nyine ababona ibintu muri negative gusa nta kindi ikintu cya kabiri umuntu manipulative umuntu uri manipulative buriya umuntu wese ushobora kuba afite ubwenge bw'uburyarya mbega azi kuba yabeshya umuntu akamuha amafaranga cyangwa se akabeshya umuntu akagira ikintu amuha buriya uriya muntu numubona ujye umugendera kure kuko nyine n'ubundi aba ari indyarya aba ari indyarya ibizobereyemo bivuze neza ko we icyo aba ashoboye ni ugukontorora abandi kugira ngo agire icyo abakuraho rero umuntu wese ushobora kuba yakoresha icyo kintu ndetse afite ubumenyi kuba yakontorora undi muntu kugira ngo uwo muntu agire icyo amukuraho birangira uwo muntu nanone atari umuntu wo kwizerwa nyine kubera ko nawe bishobora kurangira agufatiranye akaba yagukontorora muri situasiyo runaka ujye witonda buri ikintu cyabaye ku muntu mugenzi wawe nawe haba hari amahirwe menshi yuko nawe cyakubaho kuko nawe uri umuntu ikintu cya gatatu kiranga umukobwa uciriritse umukobwa utubaha umukobwa utubaha iteka ryose uhura n'umuntu nyine akamureba nk'ikimbwa yanze udaha agaciro ikiremwa muntu wumva neza ko nyine nta muntu yakubaha kubera ko aba yumva neza ko ari igitangaza kenshi uwo muntu utazajya ubona nyine arimo arasuzugura abandi gutyo ntibizagutangaze ko ushobora kuba wagenda wenda akamwereka umuryango cyangwa se ukagira abandi bantu muhura bagufitiye akamaro cyane ndetse wubaha akabasuzugura nk'uko asuzugura abandi buriya umuntu usuzugura ni ibintu aba yifitemo kandi ashobora kuba yasuzugura umuntu uwo ari we wese igihe abishakiye ntabwo uba ukontorora nyine igihe asuzugura uvuga ngo oya ngo asuzugura bariya abandi arabihorera buriya umuntu usuzugura abasuzugura ntacyahindura ibyo ngibyo nubona umukobwa umeze utyo ujye umugendera kure ikintu cya gatanu umukobwa wikunda cyane birenze ibikenewe akenshi cyane kwikunda ni ikintu cyiza ndetse buri muntu wese yagakwiye kubagira ariko nanone hari kwikunda ugakabya ukagira ngo ni wowe uri ku isi wenyine buriya kwikunda tuba tuvuga ntabwo ari ukubangamira abandi oya ni ukwikunda ukamenya neza ko uri umuntu ugomba kuba wabaho neza ariko nanone bitabangamiye uburenganzira bw'undi muntu ubeho n'undi abeho mwese mubayeho neza icyo gihe niko kwikunda kwa nyako ariko mu gihe umuntu yikunda akaba yumva neza ko buri kimwe cyose kigomba kuba cyabikiwe atitaye uko abandi bari buze kuba babaho ya we icyo ashaka buri kimwe cyose nyine agomba kuba yajya imbere iby'abandi ntibimureba buriya hari igihe kigera bigasaba ko inyungu z'abandi nazo zijya imbere n'izawe zikajya imbere kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza nubona umuntu wikunda birenze ibikenewe uzamenye neza ko uwo mukobwa aciriritse
ikintu cya gatandatu kizakwereka ko umukobwa aciriritse mu gihe umukobwa atereka impuhwe cyangwa se atari wa muntu ufitiye umutima mwiza abandi bantu. Buri umuntu utagira umutima abandi bantu kenshi cyane abaciriritse. Umuntu muzima ufite indangagaciro abagomba kubaha ikiremwa muntu akumva neza ko agomba kugiha agaciro, cyane cyane yari umukobwa. Noneho biba ari ibindi kuko buriya umuryango wawe akenshi ushingira ku mugore muri kumwe. Buriya uzarebe urugo rudafite umugore, akenshi cyane urwo rugo nyine hari ibintu byinshi biba rubura. Ni nayo mpamvu kugira impuhwe ndetse no kubaha abantu buri mugore wese aba agomba kuba yabigira mu buzima bwiwe. Ikintu cya karindwi, umuntu udafata inshingano ntibindeba nyine. Ni wa muntu uzakora ikintu ntiwizere neza ko ushobora kuba wakimukiramo cyangwa se ukimusigemo kikubyarira inyungu, kubera ko ni umuntu nyine uraho uri careless, ukora ikintu igihe agishakiye nta kindi nyine kiba kimureba. Icy'ingenzi ni uko abona ko ibyo byakemutse, ibindi iby'ejo bibara ab'ejo. Ni wa muntu nyine udakonsidera ikindi, akonsidera ubuzima arimo arabaho uwo munsi nyine, ibindi ntibiba bimureba kandi ntabwo aba ari sawa. Ikintu cyangwa none kizakwereka ko umukobwa aciriritse, umukobwa utakishingikiriza, wa mukobwa uhora iteka ryose aguha amasezerano cyangwa se agusezeranya ibintu, ariko mu bintu byose yagusezeranyije ugasanga nta kintu na kimwe yigeze akora. Azi gutanga amasezerano ariko kuyasohoza ni ibibazo. Buriya buri muntu wese aba afite guhagarara ku isezerano rye uko byamera kose, kubera ko buriya icyizere ni ikintu kigora ndetse kuba wagisigasira. Bisaba kwigengesera kuko ikosa ryose ukoze bituma umuntu wakwizeraga akuburira icyizere, kandi buriya umuntu iyo yakwizeye akakuburira icyizere, ndakubwiza ukuri biragora cyane kuba cya cyizere cyagaruka. Kenshi cyane ntikinagaruka. Niyo mpamvu akenshi mbwira abantu ngo niba umuntu akwizera ntuzigire umuhemukira ngo utume cya cyizere yakugiriye kigenda, kuko iyo kigiye kiba kigiye. Ikintu cya cyenda, umukobwa ugira ishyari. Buri umukobwa ugira ishyari aba aciriritse rwose uko byamera kose. Ishyari ntabwo ari ikintu uba wavuga ngo kiri buze kugwa cyaguhesha agaciro mu bandi. Rero umuntu iteka ryose ugira ishyari ni uko aba yumva neza ko aciriritse. Buriya nta muntu wumva neza ko arenze uzigira ugira ishyari. Ishyari ni ry'umuntu uba wumva neza ko hari ahantu ataragera, akumva neza uwageze aho hantu ntabwo amukunze nyine, bikamuviramo kuba yamugirira ishyari. Rero yamugiriye ishyari bivuze neza ko aba yemeye neza ko uwo muntu amurenze. Nubona umuntu uhora iteka ryose agira ishyari, ujye umenya neza ko uwo muntu aciriritse, ndetse nta n'impamvu yo gukomeza kuba wagoma hamwe nyine n'umuntu uciriritse. Ikintu cya cumi kizakwereka ko umukobwa aciriritse, umukobwa iteka ryose ukunda kuba yarwana, uba yumva neza ko mu gihe agiranye amakimbirane n'umuntu ikintu kiri aho hafi nyine agomba kukitabaza kugira ngo yitabare, agahora iteka ryose yumva neza ko agomba kuba yagiye mu mitsi. Buriya umugore wese aba agomba kwiyubaha ndetse ibintu akabitwara neza ndetse gake gake kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Rero mu gihe wumva neza ko ibintu utabijyana gake gake aho bukumva ko iteka ryose uzajya utabarwa n'imitsi ugomba kuba warwana, ntabwo ari ibyo biranga abari. Umwari wese aba agomba kwiyubaha. Umuntu rero umeze gutyo ntabwo aba yiyubaha. Umuntu uba wumva neza ko agomba kuba yarwana kugira akemure ibibazo, uwo muntu aba aciriritse. Ikintu cya cumi na rimwe kizakwereka ko umukobwa aciriritse, umuntu utubaha abantu bakuru. Akenshi cyane njya mbibona kenshi ku bakobwa, akabona umuntu w'umuzehe cyangwa se umuntu w'umukecuru ukagira ngo ntabwo ari umuntu wehe nyine, ukabona yamusuzuguye bya hatari akiyibagiza ko bariya abantu ubusanga barakoze akazi gakomeye cyane, baragakoreye imiryango yabo, baragakoreye igihugu kugira ngo ugere aho ugeze. Rero uko ababyeyi bawe bagufashije ni nako abo babyeyi ubora ndetse urimo urasuzugura utazi nabo bafite abo bafashije. Hari n'igihe ubusanga abo barakoze byinshi cyane kuruta n'ibyo ababyeyi bagukoreye. Biba byiza rero kubaha umuntu mukuru wese ahava akagera, kubera ko umuntu mukuru aba ari umuntu mukuru nyine haba ari ibyo yakoze. Ikintu cya cumi na kabiri, buriya umukobwa wese uzajya ubona ufite inshuti ariko nanone mwaganira
ukamubaza akakubwira ngo ziriya nshuti zanjye rero impamvu turi inshuti ni uko nyine hari ibintu nshaka ko zimfasha ariko ubundi ntabwo turi inshuti umukobwa nyine ufata inshuti kubera hari ikintu ashaka ko yazikuraho cyangwa se hari ikintu ashaka ko zimufasha mu iyo minsi bikaba ngombwa ko aba inshuti nabyo yamara kubona icyo kintu yarabakeneyeho akabareka bagakomeza iziwe nabo bagakomeza ize nubona umukobwa ufite iyo mico uzamenye neza ko aciriritse buriya buri muntu wese uri ku isi aba afite ikintu yakumarira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi tutitaye igihe cyangwa se uko byagenda kose haba hari uburyo bumwe ashobora kuba yaguha ubufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi niyo mpamvu buriya nuvuga neza ngo umuntu ngo ni inshuti yawe ujye ubimininga nyine umenye neza ko ari inshuti yawe apana kuba inshuti n'umuntu ari uko ari ikintu mukeneyeho ikintu cya cumi na gatatu kizakwereka ko umukobwa aciriritse ni umukobwa iteka ryose uhora ushyira ibintu imbere kuruta abantu materialistic buriya umuntu wumva neza ko ubutunzi n'ibintu abona amamodoka amasakoshi buri kimwe cyose nyine agafata bya bintu akabishyira hejuru kuruta n'umuntu rero iyo ufata ibintu ukabishyira hejuru y'umuntu bivuze neza ko nawe ubwawe hari igihe wiyibagiza kuri uwo muntu ibaze uburyo urimo uratoteza uwo muntu nyine ufata ibintu runaka ukabisumbisha umuntu nawe bagusumbishije ibintu urumva neza uburyo wababara akenshi cyane ibi biba kugira ngo werekane nyine uburyo uri umuhatari ariko nta muhataro uba ku isi ariko ibintu biba byiza mu gihe abantu babiha agaciro wari wakora ikintu cyiza cyangwa se uri umukire uri hambo cyangwa se usabana n'abantu uriya muntu ni umukire ariko disigira n'umutima mwiza bivuze neza ko wa muntu aba agufitiye nyine impuhwe igihe kizagera wenda niwe usanga muri ya situwasiyo cyangwa se ntawe umenya wa muntu abe yaguha ubufasha kubera ko arabizi neza nyine kabone nubwo byanze ariko mu gihe nawe wari umeze neza ntiwigeze wirya ku bantu uba ugomba kumenya neza ko igihe n'igihe isaha n'isaha ushobora kuba wakenera abantu ikintu cya cumi na kane umuntu iteka ryose wumva neza ko ari superior ari hejuru y'undi muntu uwo ari we wese akumva ko ari we muntu nyine w'igitangaza ku isi nta muntu n'umwe w'igitangaza ku isi ahubwo umuntu agira ibyo akora birenze iby'abandi ibyo bintu akora birenze iby'abandi akaba ari byo bituma abantu bamuha attention ndetse bakamwubahira ibyo bintu ariko nanone mu gihe wumva neza ko uri igitangaza icyo gihe uba wakishe kubera ko abantu bakoze ibintu twita ko ari ibitangaza abo bantu nta nubwo baba bishyira hejuru nk'uko wishyira hejuru impamvu wishyira hejuru ni uko nyine ntacyo urakora nubona umukobwa ufite icyo kintu cyo kwishyira hejuru ujye umenye neza ko ari umuntu uciriritse aba afite ubwoba kenshi cyane abantu bishyira hejuru baba bafite ubwoba bwo kuvuga ngo reka nishyire hejuru abantu bamenye neza ko ndenze kubera ko aba azi neza intege nkeya ziwe aho ziba ikintu cya cumi na gatanu kizakwereka ko umukobwa aciriritse umukobwa udafite ambition cyangwa se icyerekezo umukobwa uzajya ubona mbega nyine ubuzima bwiwe ni ukubaho akanywa agasinda akambara impenure agakora ibingibi mbega nyine agakora ibintu bidafite sense nyine wamubaza ati se ubuzima bwawe ni ubuhe ati umva mbara ibyo mbonye nyine ubuzima bwanjye ni ubu mbayeho ntawamenye iby'ejo ese abantu bose yaba batekereza ngo ntawamenye iby'ejo ubu isi ibiri hehe ndakubwiza ukuri nimba abantu bose bavuga ngo reka mbeho ubuzima n'ubundi nzapfa nta mpamvu yo kwirushya isi ntaho yagera buriya isi impamvu itera imbere ibintu bikaza byoroshye ubuzima ni uko hari abumva neza ko bagomba kuba bahindura nyine isi rero mu gihe umuntu atumva neza ko adafite iyo initiative yo kumva afite ubushake bwo kuba yahinduye isi nyine igira ikintu imwungukiraho igire ikintu imukuraho uwo muntu aba aciriritse nubona umuntu umeze gutyo uzamugendere kure ikintu cya cumi na gatandatu inconsistency akenshi cyane umukobwa udahozaho uzabibona umukobwa uhora uhinduranya aba boyfriend ugasanga wenda umu boyfriend bari bamaranye amezi abiri kubera ibibazo bagiranye ahise amwanga mva arananiye rwose ndagiye ndakubwiza ukuri umuntu ucika intege biragoye cyane ko hari ikintu azigera ageraho biragusaba ko umuserere ejo wongera ugerageze mbega ukomeze ugerageze kubera ko niko ubuzima bumeze
bitari ibyo ngibyo uzahora ujarajara nyine kandi bitume n'abantu batakwizera. Buriya umuntu wizerwa ni umuntu nyine uhora uhozaho. Hari ukuntu umuntu ahoza ukavuga ngo byange bikunda n'umuntu afite ubushake, mwize ntabwo nabanyobye. Ikintu cya 17 umukobwa ugira amazimwe. Buri mukobwa ugira amazimwe ni ikimenyetso cyerekana neza ko aciriritse. Baca umugani ngo buriya nubona umuntu ari kuza kukubwira amazimwe cyangwa se akubwira ibintu by'undi muntu, ujye umenye neza ko nakuvaho nawe akagenda ibyawe hari undi muntu nawe ari buze kuba yabibwira. Kuvuga gura ni ikimenyetso cyiza cyashobora kuba cyakwereka ko umuntu aciriritse. Mujye mwirinda kuba mwagira amazimwe. Amazimwe ntabwo ari ikintu cyiza. Ikintu cya 18 umuntu wisimbutsa inshingano ziwe ahubwo kugira ngo akore inshingano ziwe byakanga agatangira kuba yashaka abandi bantu ari buze kuba yabigerekaho. Rero umuntu wese wumva neza ko amakosa yiwe agomba kuba yayagereka ku wundi ni ikimenyetso cyerekana neza ko uwo muntu aba aciriritse. Kubera ko umuntu wiha agaciro aba agomba kumenya neza ko igihe amakosa yabaye aba agomba kwigira muri ayo makosa nyine ubuzima bukendereya. Ikintu cya 19 kizakwereka ko umukobwa aciriritse bya nyabyo, umukobwa ushingiye ku bandi. Akenshi cyane sinzi nimba uzubona hari umukobwa ubusanga aba afite wenda umugabo shuga dadi amuha amafaranga ugasanga nibwo buzima bwiwe nyine, ntanatekereza uburyo yakoresha uwo muntu kugira ngo nawe agire ikintu kimwe cyangwa se ikindi amukuraho, kugira ngo in case byabaye bagatandukana cyangwa se bya bintu yamuhaga atakibibona azakomeze gusurvivinga muri bwa buzima yabagamo. Ya habwo icyo abatekereza kuvuga ngo niyanga nzashaka undi mbega nyine, ugasanga lifestyle ye nuko nguko imeze. Rero umuntu iteka ryose uhora uri dependent ku muntu akenshi cyane abaciriritse nyine, kubera ko yaba ari umuntu udaciriritse yakabaye nawe hari abamudepending aho kugira ngo abe dependent ku bandi. Ikintu cya 20 kizakwereka ko umukobwa aciriritse ni umukobwa iteka ryose uhora n'inzika yo kuvuga ngo nzihorera ku muntu wangiriye nabi. Buriya umuntu wese uvuga ngo azihorera ni ikimenyetso kiba cyerekana neza nyine ko ari umunyantege nkeya, ari umuntu nyine uciriritse. Buriya kwihorera nta kintu byakubyarira pe. Buriya nimba umuntu yakugiriye nabi apfa kuba atawakongera, ukamenya neza ko atongeye ndetse ukabiharanira ukamwihorera. Iyo yongeye bwa kabiri nibwo ushobora kuba wamufatira izindi ngamba. Ariko nanone ntabwo kwihorera ari cyo gisubizo cy'ibibazo byawe, kuko baca umugani ngo nujya kwihorera ujye ucukura imva y'ujye kwihoreraho ni yawe. Kubera ko hari igihe mwese mujyana cyangwa se ugasanga wowe nawe agukurikije uwo wari ugiye guhorera. Ikintu cya 21 kizakwereka ko umukobwa aciriritse, iki kintu abakobwa benshi mu Rwanda baragifite rwose, kutagira amarangamutima. Iki kintu ni ikintu cy'ingenzi cyane, amarangamutima mu buzima bwa buri muntu. Abantu benshi rero amarangamutima barayamize, mbega nta rukundo bakigiramo. Ikintu kibaraje ishinga ni amafaranga, aho bayakura hose uko byamera kose inzira zose bacamo. Akenshi cyane ubusanga banakora ibintu bitagendeye ku marangamutima kubera ko nta yabahari nyine, umubiri wabo bawumenyereje ko nta marangamutima ugomba kuba wagira. Buriya ikintu cyose utegetse umubiri, umubiri nawo uwugenza nk'uko wakiwutegetse nyine. Umuntu utagira amarangamutima uwo muntu aba aciriritse, kuko aba ashobora no kuba yakora ibintu kibaza uno ni umuntu muzima ukoze ibi bintu cyangwa ni hahandi ubona abakobwa bari gukora ibikorwa kibaza ese bino bikorwa arimo arakora yabitekerejeho cyangwa hari ikindi kintu kiri kuba cyamukoresha. Mujye mwitonda. Ikintu cya 22 umukobwa w'umunebwe. Umuntu wese w'umunebwe byange bikunde nanone aba afite uwa depending aho. Rero iyo ufite umuntu uvuga ngo ndasaba ikintu cyose nkeneye, bivuze neza ko uwo muntu aba agufite mu biganza icyo ashaka gukoresha icyo ngicyo.
rero nago ukoresha icyo kintu nuko nyine ubuciriritse nimba uri umuntu ushobora kuba wakoreshwa ikintu icyo ari cyo cyose n'umuntu runaka kubera ko nyine hari ikintu aguha icyo gihe ubu uri umuntu uciriritse rwose ntukabihakane kubera ko yaba udaciriritse ntabwo umuntu yakabaye agufatirana wakabaye warubatse ibintu ku buryo nawe ubwawe nyine wireba ukishimira ikintu wagezeho ikintu cya 23 uburakari bw'igihe gitoya akenshi cyane umuntu uciriritse wese hari ukuntu agira uburakari yagira uburakari bw'igihe gitoya ugasanga akoze ibintu kibaza ese uno muntu yanyweye mugo yanyweye iki buriya biba byiza cyane nimba uri umuntu ufite agaciro ndetse wiyitaho kumenya uburakari bwawe igihe ugomba kuba wabugirira n'uburyo ugomba kuba wabukontrola kubera ko iyo udakontrola uburakari bwawe usanga bugukoresheje ikintu kitari cyo umuntu wese ugira uburakari burengeje urugero agakora ibyo atakagwe kuba yakora icyo ni ikimenyetso cyerekana neza ko ari umuntu uciriritse ikintu cya 24 kizakwereka ko umukobwa aciriritse mu gihe umukobwa adaha agaciro ibintu by'umuntu akenshi cyane hari igihe ukundana n'umukobwa cyangwa se ugasanga muri inshuti n'umukobwa ariko nanone nta gaciro akazi kawe cyangwa se ibintu ukora ugasanga nubwo muri inshuti ahora gusenya ngo se bira bintu ubukuru ubundi ubona bikubereye akiyibagiza ko impamvu urimo urabikora nuko uzi neza ko nyine hari icyo bigufasha buriya buri kintu cyose cy'umuntu ufite kugiha agaciro kubera ko hari impamvu arimo aragikora wijyaho ngo ugende ugisuzugure icyo ni ikimenyetso cyerekana neza ko nawe ubwawe nyine uraciriritse kubera ko nimba utaha agaciro ibintu by'undi bivuze neza ko nawe hari igihe ubunasanga umuntu utaguha agaciro hari igihe ubunasanga umuntu udaha agaciro ibintu byawe nta kintu na kimwe nawe akora akazi kiwe ari ugutesha agaciro ibintu byawe gusa ikintu cya 25 umuntu utazi gukominikana cyangwa se umukobwa utazi gukominikana mu mivugire wenda nimba mwagiranye ikibazo ngo mwicare muganire buriya umukobwa utakumva ahubwo we akumva neza ko icyo ashyize imbere ni ugusara gasaragurika wamababaje byagenze gutya ntiyumva impamvu ntiyicare ngo agutege amatwi icyo ni ikimenyetso cyiza cyerekana ko uwo muntu rwose aciriritse buriya umuntu wese aba ari umuntu wicara ukumva akumva neza impamvu icyabaye cyabaye akaba yafata umwanzuro ariko nanone yabanje kumva impamvu murateka ryose mbabwira ngo mujye mwitondera buri jambo ryose muvuga mujye mwumva cyane mbere y'uko mugira ikindi muvuga ikintu cya 26 kizakwereka ko umukobwa aciriritse umukobwa utakizera teka ryose uhora uha icyizere hanyuma icyo cyizere akakigambanira mbega akaguha amasezerano amasezerano ugasanga yarinze ngo wenda iki kintu sizongera kuba nagikora ukabyumva ukamubabarira ariko nanone ugasanga n'ubundi yabirenzeho igihe kiragera rero ukumva neza ko wa muntu nta kindi kintu nyine ari cyo uretse kuba wa muntu nyine udashobotse uhora iteka ryose atubahiriza amasezerano yakugiriye ikintu cya 26 umuntu utagirira impuhwe abana cyangwa se ngo agirire impuhwe inyamaswa buriya igitsina gore cyose aho kiva kikagera kizwe ikintu cyo kugira impuhwe nubona umuntu w'igitsina gore utagira impuhwe ujye ubishidikanyaho kubera ko abamama batubyara akenshi amarangamutima aba yabuzuye rero iyo umuntu nta marangamutima agira ari wa muntu nyine ubona utamenye ibyiwe akenshi cyane uwo muntu aba ari umuntu udashobotse nyine aba ari umuntu uciriritse umuntu wese w'umukobwa abagomba kugira amarangamutima akamenya neza ko ayafite nyine rero mu gihe utayafite umenye neza ko nawe uciriritse ikintu cya nyuma ni ukutagira imipaka lack of boundaries buriya buri muntu wese aba afite kugira imipaka akavuga ngo ikintu ngomba kuba nagikora ariko nanone iki sinagikora kugira ngo ntarengera buri umuntu wese uba ufite ahagarukira nanone aba ari umuntu w'agaciro ndetse uba ufite kuba wakubaha nibyo ngibyo nabasha kuba nakubwira nari naguteguriye nimba wumva neza ko hari icyo twazaganiraho wakitwandikira muri comment cyane ko ibyifuzo byanyu ari itegeko ikintu cyose nkora hano nuko ari abantu baba bavuze ngo tubwire ko iki kintu ciao ciao mwakoze kubana nanjye mugire imana n'amafaranga tubonane mu bindi biganiro hasta la vista tebegere gukanda subscribe.